Yesu ashimwe. Amen. Yes, murakoze cyane. Nitwa Giselle Precious Nsabimana, nkaba ndi umuririmbyi wahamagariwe nyine kuririmba indirimbo zihimbaza Imana. Yes, nejejwe nuko mwitabiriye ubutumire mukaza kubana natwe muri iki kiganiro cya kuvuga kuri konseri cyangwa se kuri festival iri gutegurwa. Twifuzaga yuko mudufasha kumenyekanisha kugira ngo n'abandi bayimenye kandi izakurikiranwe ku rwego rushimishije. Ntabwo turi twenyine, ntabwo ndi njyenyine muri icyo gikorwa. Turi kumwe n'uhagarariye Irera Rehoboth Group, akaba ari ifite iryo zina ariko ari group ifite ministry mbarizwamo. Ni ministry mbamo Irera Rehoboth Group, ariko ifite muri yo harimo ministry n'ibindi bikorwa bitandukanye agenda ikora. Araza kuza kubivugaho, ndetse turi kumwe n'uhagarariye Isibo TV nawe waje kwifatanya natwe, kandi akaba ari mu bantu badufashije gutera inkunga kugira ngo ino festival ibe yabaho. Ndabashimiye cyane. Abandi rero namwe mukaba muri abemeye kwitabira nyine cyangwa se kumvira ubutumire muri abanyamakuru kugira ngo muze dufatanye. Kamvugeho akantu gatoya cyangwa se introduction ntoya kuri festival. Yitwa Christmas Celebration Festival. Akaba ari event nifuje ko yabaho, ikaba muri iki gihe cya Christmas kugira ngo dufatanye n'abanyarwanda muri rusange gushima Imana ndetse no kwishimira Noheli, no kuba uyu mwaka wose yaraturinze tugatangira n'undi. So rero ntago wenda ari ubwa mbere habaye ibitaramo. Ni igitaramo cyo gushimira Imana muri rusange ku bw'imirimo n'ibitangaza byayo. Akaba ari konseri izitabirwa, tuzaba turi kumwe na Aline Gahongayire, Gaby Kamanzi. Ntabwo babashije kuba bagera hano ku gihe ariko bari mu nzira, buriya baraza kuza kutugeraho. Ndetse na Anointed Band, akaba ari bande y'abari n'abategarugori itamenyerewe cyane, ariko izafatanya natwe muri iyo konseri. So rero ikaba izaba n'ubundi ku wa gatandatu ejo bundi tariki 26 ikabera ku Isibo TV ndetse no kuri Irera Rehoboth TV kuri YouTube channel, ko bazabasha kuyikurikiranaho. Ubwo rero ni icyo ngicyo numvaga twifuza kuganiraho, kuvuganaho kugira ngo mudufashe nyine kugira n'abandi banyarwanda babashe kubimenya no kubyumva neza. Yes, niyo mpamvu turi kumwe. Murakoze cyane. Mbere yuko nicara cyangwa se nsubiza umwanya MC, allow me kwakira nyine uwaje ahagarariye Irera Rehoboth kugira ngo agire icyo ayivugaho. Yes, murakoze. Murakoze. Yitwa Bana Nerirwa Gitare, nkaba nshinzwe ibikorwa kuri Isibo TV, akaba ari naho igitaramo cyangwa se concert izacu. Ngira nkuko mubizi, Isibo TV ni televiziyo y'imyidagaduro ifite editorial line ya entertainment, ariko iyo umuntu avuze entertainment ntago
gospel bivuyemo, ntabwo umuntu ashobora no kwidagadura ariko anashima Imana. Ni muri urwo rwego cyane cyane ko abantu bazaba bari no mu rugo, ni ukuvuga ngo ubu ngubu inzira igezweho cyangwa se inzira umuntu akoresha kugira ngo abashe kugeza abantu ibintu nk'ibi ni uburyo buri virtual, kandi nibaza ko Isibo TV bitewe na audience ifite, bitewe n'abantu bose n'ukuntu imaze kwagura nabyita aho igaragarira, yaba ari kuri Star Times channel y'121, yaba ari kuri Free to Air, urumva byumvikana ko audience izaba ari nyinshi cyane. Binatugaragariza ko iyi concert izaba ikurikiwe n'abantu benshi bagiye batandukanye. Ni muri urwo rwego rero Isibo TV yifuje gutera inkunga cyangwa se guhostinga iyi show kugira ngo ari umuntu uri mu rugo, uri Butare, uri Musanze, uri hehe na hehe, iyi show ibashe kumugeraho aho ari mu rugo, ayikurikire kuva ku munota wa mbere kugera ku wa nyuma kugira ngo mbere ku kibazo cya mbere yabajije impamvu ari festival, impamvu twagize festival. Ngira ngo wenda ni ikintu cyumvikana, nuko ari ikintu kizajya kiba ngarukamwaka, ntabwo ari uyu mwaka gusa. Duteganya yuko buri mwaka iki gikorwa cyajya kibaho. Yes, celebration, I mean Christmas celebration festival ikagibaho nyine ni igikorwa kizabaho ngarukamwaka. Uriya n'umwaka utaha tukitege, n'ubundi tukitega igihe cyose Imana izaba kiduteje ubuzima. Ni igikorwa twifuza ko kizajya kibaho buri gihe. Hanyuma yabajije impamvu ari konseri cyangwa se ari festival igaragaramo abantu b'abagore gusa cyangwa se abadamu n'abakobwa. Impamvu yabyo nyamukuru navuga cyane nkanjye nyine wenda nk'umuririmbyi cyangwa se nk'umu-artiste, njye murabizi wenda ndaririmba ariko nkacuranga some instruments harimo gitari na piano. Hanyuma nyuma y'uko nyine nagiye cyangwa se nagaragaye, hari n'abandi navuga abakobwa, abadamu bagiye banyaprocinga bagaragaza yuko nabo bafite ibyo bintu bashoboye ariko batigeze babona cyangwa se batajya babona uburyo cyangwa babona amahirwe yo kubibyaza umusaruro, niba ariko nabivuga, cyangwa se kubikoresha kugira bakirwe muri sosiyete. Hanyuma biba ngombwa yuko rero twihuza ariyo iyi The Anointed Band. Ni bande y'abari n'abategarugori igizwe n'abamama ndetse n'abakobwa, twashyize hamwe turayikora nyine, irimo abacuranzi bose. So rero kuko yari ibayeho ihari, navuze why not tutakora nyine as female, tukaba twakora icyo kintu mu rwego rwo kugira nyine natwe cyangwa se nabo impano zabo cyangwa se icyo donc nk'uko concert ikwiriye kuba abandi bagakoresha abantu batandukanye, tuyikore nyine turi female. So it was my dream, cyo ni icyambere navuga, kandi Imana ishimwe yuko bizanagerwaho, kuko dream aba ari ikintu umuntu aba afite imyaka myinshi ariko bikarangira bibaye. So niyo muri urwo rwego rero byabaye ngombwa yuko n'ubundi concert iba igitsina gore gusa cyangwa se igaragaramo abagore gusa. Ikindi cya kabiri nanone kandi ni kubera ko nifuzaga se cyangwa twifuzaga ku-empoweringa abagore, abadamu, abakobwa mu mpande zitandukanye nyinshi z'igihugu, bitewe n'izo struggles twagiye ducamo. Hari abakiyumva yuko batabishobora, hari abakiyumva yuko bitakunda. So turashaka rero biciye no muri ino festival kugira ngo nabo bazaba bari gukurikirana hari abagabo bafite abagore babo bafite impano ariko batabalowinga kuzikoresha, kandi wenda aricyo kintu Imana yabahaye bashoboye gukoresha. Hari ababyeyi bafite abana b'abakobwa baba batabalowinga kuba hari icyo bakwinvolvingamo kijyanye n'umuziki. Rero niyo muri urwo rwego nacyo ni ikintu cya kabiri, kugira ngo twipawaringe, entertaining ariko tunipawaringa ladies mu bintu bitandukanye bashobora gukora. Murakoze cyane. Hari wari wabajije n'ubundi niba ari ingarukamwaka, twabisubije, ni igitaramo kibaho ngarukamwaka. Hari ababajije impamvu Facebook cyangwa se izindi mbuga nkoranyambaga zanjye zitazagira ariko zizakoreshwa. Nuko wenda ntekereza ko impamvu tutazishyizeho cyane ni kugira ngo nanone
abantu nyine bashoboye ku accessinga, ko mbona nyine TV and YouTube ari ibintu navuga birebwaho cyane cyangwa se abantu bakurikirana cyane, ariko still nubwo bitariho hano nazo tuzazikoresha, zizaba ziri gukoreshwa. Ntekereza ko abazabidufashamo Isibo wenda baraza kubivuga, ariko nabyo bizakoreshwa. Hanyuma kubabajije ibijyanye n'ibikorwa bya next year, ubu deja iki ngiki cyo kirahari next year, n'ubundi kizongera kibeho, ubwo nacyo kiri mu bikorwa. Ariko ibisanzwe hari ibikorwa bijyanye n'ubundi no gukora umuziki muri rusange nk'uko umuntu asanzwe abikora. Tuzakora nyine nk'ibisanzwe, dufite projet nyinshi, indirimbo, amavideo ndetse n'amakonseri n'ibizadukundira. Covid cyangwa se ubundi buryo bwose buzaba buhari bwo gukoreshwa nibwo tuzakoresha. Hanyuma urabajije icyo abantu bagomba kwitega muri no event. Reka icya mbere navuga nuko twese cyangwa se abantu benshi dufite inyota nyine yo kwibona turi mu gitaramo, niyo ariko navuga, bitewe nuko haba hamaze igihe abantu badatarama. So kuba tuzaba duhari turi gutarama turirimbira Imana ni ikintu cyiza. Icya kabiri nyine ni ukwitega kubona, navuga yuko ari ubwa mbere wenda birabayeho, sinzi niba hari ikindi gihe byabayeho mu Rwanda, kubona stage iriho abitsina gore gusa. Yes, ubwo rero urumva ni ikintu navuga cyiza. Hanyuma hari ibintu umuntu aba atari wishure, ahubwo yabwira abantu nyine n'ubundi kuzakurikirana kugira bayibone ko ari surprise. Ntabwo wahita uyivuga, ntabwo iba ikibaye surprise, ariko harimo ibyiza byinshi biteganyijwe abantu bakeneye cyangwa se byabafasha kuba bakurikirana iyi festival. Hanyuma ababajije impamvu tutakoresheje YouTube channel yanjye, ni ikibazo cyiza, ariko nk'uko babisobanuye babivuze, twahisemo gukoresha Irera Rehoboth TV. Akaba ari YouTube channel izakoreshwa kuko n'ubundi nayo niyanjye, niho mbarizwa muri ministry ya Irera Rehoboth Group. N'ubundi ibijyanye na TV cyangwa se Irera Rehoboth TV ni yanjye, so ninjye uyihagarariye, ninjye uyibarizwaho, niyo mpamvu ariyo izakoreshwa. Fidele hari icyo yari yabajije kijyanye n'ibikorwa abantu bambonyemo, right? Ibikorwa naba narakoze, nakoze indirimbo nakoze indirimbo. Hanyuma navuga ko uyu mwaka nyine utabaye umwaka woroshye cyane cyane ku bantu benshi, harimo abanyamuziki, kubera ko hari ibintu nyine, amaproje menshi abantu bari bafite gukora yagiye ahagarikwa bitewe nyine n'imbogamizi zabayeho, cyangwa se n'uburyo n'icyorezo cyaje, hakabaho uburyo bwo kukirinda, bigatuma hari ibikorwa bidakorwa byinshi. Rero ntekereza ko ibyo nagaragayemo n'indirimbo, nasohoye indirimbo zigeze muri ebyiri uyu mwaka, nashukuru video yayo. Rero ntekereza ko n'ibindi byagabaye kuba bigomba gukorwa, ariko ntabwo byakunze kubera icyo. Ariko hari n'uburyo bwabayeho cyane bwo ku bantu bakoresha ama event cyangwa se ama shows ku ma Instagram, ku ma YouTube channel, ku ma telefone. Hari uburyo bwagiye bubaho cyane, abantu basenga rero naho ngaho twagiye tuhaboneka. Yes, ikindi kibazo ntekereza ko yari yabajije icyo Isibo cyangwa se Irera Rehoboth TV bakwizeza abantu. Murakoze. Bon, ngira ngo abasanzwe bakurikirana ibikorwa bya Isibo TV barabizi ko bidaca kuri platform ziri ku minara gusa, n'ibiganiro byacu bisanzwe tubistreaminga. Ntabwo rero tuzaba dustreaminze kubera ko ari concert ya Giselle gusa, n'ibiganiro byacu bisanzwe bica kuri YouTube, même temps binaca kuri television, bica kuri YouTube, bigaca no kuri Twitter. Donc nizo yari yanabaje niba se abantu bakunda wenda bashobora gushyira kuri Facebook n'iki no kuri Instagram na Twitter, ni ibintu dusanzwe dukora.
ari kuri YouTube turastreaminga, ari kuri Twitter, ngira ngo iyo hari ikiganiro tugicisha, donc ni ibintu dukora ku munsi ku wundi. Nibaza rero icyo cyonyine gikwiye kuba nk'ikintu twagenderaho tubizeza ko n'ubundi ku munsi wa Gisele nta kizaba cyahindutse, ibintu biri gukora buri munsi na le 26 bizaba ari uko nguko. Murakoze.